unyumva wese ambabarije kandi asubiza agatima impembero abitekerezeho tuzwe twese tumeze nk'abacancuro gucincuro ntabwo ari ukujya ku rugamba urwanira igihugu kitari cyawe ni ibintu byose ukora ubishakamo inyungu z'amafaranga burya bituma mu mutima ntabwo urimo n'uwubikorera ntabwo umwiha wese uramuha ikikuzanira amafaranga n'icyo ubundi ukigendera ubu ngubu utekereze byose turagenda tukabirebera mu bindi biri ntazi niturebe hasi aho twicaye umuntu urabwira umuntu nyobora kwa kanaka turampangahe ukweri times ndabasuza cyane muraho neza murakomeye ni amahoro tuje muri bya biganiro byacu ibiganiro tumaze kumenyerana ibiganiro twifuza ko muzajya mushyira mudufasha mukora share mugakora subscribe mukabireba mukabisangiza abandi nicyo twifuza kugira ngo dukomeze dukure ariko dukurana namwe ibiganiro byacu rero murabizi ko tubazanira abatumirwa hari n'igihe yewe twicara tugasesengura mu ntebe y'ubusesenguzi nkatwe nk'abanyamakuru ba Ukweli Times ariko ubu ngubu ubwo nabazaniye umutumirwa wacu turaganira mu bice bitatu turabanza tuganire ku buzima bwe turaganira ku mpano ze turaganira uko yakuze uwo nguwo ni Muzehe Ngoboka Syriac hari abantu bashobora kuba bamuzi hari abatamuzi ariko muri iki kiganiro tugiye kumumenya ndabashimiye rero kuba mutugaragariza urukundo ndabashimiye kuba mutugaragariza kudutera inkunga nimukomeze mubikore muri kumwe natwe kandi natwe tuzabatengwa ngaho tujyane mu rero Ngobo urakoze kugoboka karamera ukizanga uraho shami nashibutse uraho amahoro ni amahoro masi narakoze kugira umuntu nkawe narakoze nabaye mwiza kugira umuntu nkawe umubyeyi mwiza nkawe bituma nanjye mba mwiza yego ndamwakiriye rero mumfashe namwe tumwakire ni umubyeyi uzi byinshi ntazi rwinshi ariko azi byinshi ni umubyeyi ukwiriye kuganiriza abantu nkatwe ni umubyeyi ukwiye kuganiriza umva imbaga y'abantu nabuze aho mpera ariko ndi buhabibone reka ntagire maza umubyeyi Ngoboka Syriac uwariwe muraho reka mbaramutse nubwo yamaze kumvuga ibigwi bihinahinnye ariko nitwa nyine uko yabivuze nitwa Ngoboka ni ko umubyeyi wanjye yanyise nkaba ndi kuyingayinga kugera mu zabukuru nanze kwiyita umukambwe kubera ko burya ubukambwe buhera ku myaka 70 kuzamura kandi ndayikabakaba ariko sindayigeraho neza nkaba rero narabaye muri uru Rwanda kuva nkivuka ku ngoma y'umwami genda mbona ibihindagurika n'ibigira bitenjya mu ishuri ndiga nari ndiho cyane none se umwami yavuyeho muhe mwaka gihumagara kera 30 na 30 ariko nuwaciriwe nuko se ariko hari nduni nawe waje ariko umwe waguye Bujumbura eh ngira ngo hari wamusimbuye nari ndiho nari mfite imyaka 3 ndakana kari kureba ukuntu nibiba nkabibona kandi ndacyana byibuka kandi bashyira batya kakahindurira abazi kariko kakabona singushushanya neza unganuri birago nanjye ubwanjye kwishushanya birandaye nkaba rero narize amashuri abanza niga yisumbuye mu iseminari kwamujya kuba padiri birananira nkomereza muri universite nkomereje muri universite ariko byananiye kubera burya bya bindi by'ikinyarwanda reka nkikubwire neza burya umunyarwanda na data ubwe yarambwiraga ati uzazira ikintu icyo ari cyo cyose ariko ntukazire kubeshya ngo nibeshye ubwo urabyumva yego burya rero hari indahiro umuntu akora kandi umunyarwanda iyo yarahiye yakwemera akapfa agapfira indahiro yakoze
hari rero ibintu narebaga nyine ngavuga nti se ndajya kurahira nzi neza ko indahiro nzayubahiriza koko mpitamo rero kuvuga nti reka nkomereze hanze gukorera imana si ngombwa ngo wambare igishoro yego ushobora kuyikorera wambaye karuvati ushobora kuyikorera wambaye umupira usanzwe ushobora kuyikorera wenda n'agatuza gasa ariko ukayikorera nabaza ikindi kibazo kandi ubu ndacyabikora nabaza ikindi kibazo iyo wakibaza rwose ibyo bintu wakubitaga gati mukavuga uti singiye kubeye singiye kubeye urugero rwakimwe ngo mbanze nanjye ubwanjye nibeye yego urugero rwakimwe urugero rwakimwe bibiri reka nguhe urugero yego mu muhango wo gutanga ubupadiri hari igihe kigera bakarambarara hasi bubitse ndabwibuka rwose icyo bivuga ni nko kuvuga ngo iby'isi byanshuka bikandangaza bikagira bite bisezeyeho rero nkibaza urabisezeraho kandi uzabibamo ntibigoye biragoye icya kabiri hari seminari nkuru ku Nyundo muri 73 abagoyi bayikoreramo amarorerwa rero ihita yimukira mu Nyakibanda naho hari hasanzwe indi nyumba nziza urahaye yego nkajya ndeba kuzava ku Nyundo nkajya kwiga seminari nkuru mu Nyakibanda nkumva nabyo ntibiri kunjyamo neza ngayo ngukoreye biranzitira nuko uva ugira muri ayo mashuri urakomeza niga indimi niga no kuzigisha nibyo nabayemo cyane niga nyine n'ibintu by'isakazamakuru na biriya byose nibyo nakozemo ubwo rero nize mu kintu cyitwa Institut Pédagogique National twahitaga mu ndangamuco rero aho rero twigiraga kuzigisha mu mashuri yisumbuye naharangije rero muri 79 ntangiye kwigisha inyamasheke rero habaga ibigabiro by'umwami niyo byankundishije amateka koko se nuko noneho urabizi nyine ko burya bamucira bahita hakurya y'ishyamba bakahita ishyanga nubwo bahaciriye nyir'igihugu ariko kubera ko yahashinze ibigabiro ntabwo hakiri ishyanga ntigeze hanabaho ahubwo ishyanga habaye hakurya y'ingezi yego imoba urabyumva nawe ariko mu rutabagire oya nubwo mpigisha imyaka itatu yewe kubera ko rero nagira nta babyeyi nari nkigira mpitamo kurongora kugira ngo mbungabunge imyitwarire n'ubuzima ne kuyobagurika cyane cyane iyo uri wenyine burya ntumenya ibikuyobya n'ibikuyobora ukurikira kenshi ibikuyobya ibikuyobora ukabibura ariko iyo wiyegereje uwawe muzabana iteka ryose ababiri baruta umwe aho ngaho rero niko bibiri ivuga mu kinyarwanda kandi nabwo barabivuga ngo umwe arya bihora suko birunganira na rwose maze rero kurongora nabwo byaye umwana wa mbere subira kwiga ariko ubwo wari ufite nk'imyaka ingahe nari mfite imyaka 27 yego nari umusore usoretse yego wari waracyererewe mu mashuri mugaki ariko muri icyo gihe ubwo wari wakererewe mu mashuri buriya iyo umuntu yiga kwiga wararongoye biravuna ariko iyo uri wenyine uriga pe ko nta kindi kiba kikubyiga nta birantega nta kuvuga ngo ese hariya bimeze bite uba uri mu ishuri ukurikiye ikikujyanye ndangije rero nanone kwiga narasubiyeyo njya kwigisha i Butare mu rwunge rw'amashuri rw'i Butare aho hariya bakunze kwita ngo mu ndatwa kwigisha umwaka umwe bahita banzamura mu ntera mba umuyobozi mukuru muri minisiteri y'uburezi cyane aho rero nahamaze imyaka 4 banyimurira muri minisiteri y'urubyiruko
iyo yari mijema urayibuka rero bitwaga ministeri y'urubyiruko n'amashyirahamwe cyangwa amakoperative ibintu nk'ibyo na siporo ariko ni mu yari naho mpamara imyaka ine hafi ine bitangiye muri nasiyozi Nasiyozi niho nahamaze imyaka myinshi 28 28 ukora muri Nasiyozi nagiyemo 93 mvamo muri 2021 ugiye mu kiruhuko kizabukuru cyangwa nguko wakoraga muri Nasiyozi ni mu ruhero mu kihe gisata nakoraga mu byitwa itumanaho n'isesekaza makuru abyo bita communication yego data kandi biragaragara ko nige nakoraga yego arakoze cyane umubyeyi ngoboka Siriyake kuduha ubuzima bwe si ukudusangiza ahubwo abaduhaye ubuzima babuteretse ku meza kugira ngo tubone aho tumuhera kugira ngo tubone uko tuganira kugira ngo mbone aho nguhera ubugize neza cyane ariko ikiganiro tugiye kugirana sindi bujye kure y'imibereho cyangwa se uburere bw'umwana muri icyo gihe cyanyu murabizi ubu ngubu turiga ngo kirazira ngo tukiga indangagaciro ngo tukiga icyo gihe ni mwari mufitaho mu bisoma nk'uko ubu ngubu ngo tujya ahantu ngo bakabitubwira ntekereza ko byari mu maraso icyo gihe umwana w'umuhungu umwana w'umukobwa ko tubona mwari mufite ndetse ntitwatinya kubivuga ko mwari mufite uburere busumbye uburiho ubu ngubu byagendaga bite ababyeyi babyitwaragamo bate ni mwari bantu ki batumaga tubabona nk'uko tubabona ukuguka burya rero uburere bw'ibanze bwabaga mu muryango waravukaga uri umwana ukavukira kwa so na nyoko reka tubivuge mu kinyarwanda ibyo kuvuga ngo papa na mama ibyo ntabwo byabagaho kwa so kwa nyoko bombi bakakurera bombi nyoko akagukikira akakuhagira watangira guca akenge akakubwira ko nta kurya udakarabye nta kuryama udakarabye yego nta kubyuka n'ingonera icyo cyaraziraga isuku yari ngenderwaho icyo ngicyo ukakimenya noneho bakagutoza rero kumvira umukuru uwo ari we wese yaba uw'umuvukana yaba soro yaba nyoko ukamwumvira yaba abaturanyi bose babaga ari ababyeyi bawe bose uwo mwahuraga wese akabona urimo uko utuntu tutameze neza yaragucyahaga cyangwa akagutsibura cyane nkurikiye mama niwe wankuye kugukurikira mama ntiwubase ibyo bintu rero byari ikinyarwanda cyimbitse umwana yabaga ari uw'umuryango ntabwo yabaga ari uwa se na nyina yabaga ari uwa bose buri wese wabaga akuze ashobora kuba afite umwana yagombaga kurera umwana uwo ari we wese wagera iyo iwe akagufata nk'aho ari wese umubyeyi uri aho ngaho akagufata nk'aho ari we nyoko nuko byari bimeze warara wagira gute uretse ko mu ndangagaciro bagutoza bagwaga ntukararaguze kurara birashoboka ariko kuraraguzwa byaraziraga no kurya byarashobokaga ariko kuryagaguzwa byari byaraziraga noneho hakaba ikintu cyitwa umuhana yego ngo uramenye tukajya gutera umururumba mu muhanda ngo ni ukuvuga ngo gushukura kandi wanyu shukamiriza byose byuzuye byose bihari ariko ukagenda ukagira umururumba ukajya urangaguza ureba nk'uta nk'intabwa nibyo bitaga rero kurya nk'intabwa ndibuka ko naherekezaga data agiye kuvuga imisango mu bukwe koko se akanyicaza hagati y'amaguru cyane
ariko ibyo avuga byose burya nubwo umuntu aba ari umwana rero ugenda ubimenya umaze gukura uti burya byanyinjiragamo hanabizi ariko mbere yo kugira ngo tugende akabwira mama abana banjye ubahe amata ubagaburire niba arishaka n'inzoga ujye ibahe basomeho ku buryo mu bukwe badashukura uburanyumva yego iyo ngeso ugakura ugakura ufite umuco wo kudashukura na rimwe uzarebe hari abantu bataha ubukwe inzoga zitamugeraho akagenda tukana hari n'uwo zigeraho akajya yipfurika mu agenda apfurikiranya amacupa urashaka kuvuga ko biriya biba byarakomotse hirya biba byarakomotse mu bwana ntabyi babyanduriye aho inde kare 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 erega dose dose umunyarwanda wavuze ngo baguru muri frigo iwawe ziriyo ndakubwiza ukuri muri frigo iwawe burya ntaziba zihari ukabeshya abaturage ebo burana zaba zihari sukaje kuzishyira munsi ya kuzipfurikaho niyo zaba zihari bivuga ko wakuze iwanyu ukiri muto habihari yego eh wo do ukurire mu bintu wumve ko ugomba gutanga kugira ngo usabe yego iwo rero ni umuco iwacu badutozaga ntukabure icyo utanga yego ujye urya usagure n'usarura uhunike uje gusaba wese akugana ugira icyo umuha yego ndibuka rwose uribuka ibyo bitaga imitwa kera nabonaga abantu bagira bacyuza ubukwe inkongoro zose zikava iwacu zisize kandi zuzuye amata ha wasabye n'ikintu icyo ari cyo cyose ni mama wabikoreraga akabahereza ni mu gihe ubukwe buzima urabyumva ubwo yabaga ari intwererano yabaga nyine ari ugufasha abantu kubona umuntu utagira inka utagira ate kandi wowe data yahoraga afite inka 30 zikamwa mbere y'uko baziturya nyine zikamwa ngo rero urumva nakuze ngende umwana ufite ebyiri zinkamirwa nyine yitwa inkeramihigo nitwa rudacika imena urazizi nazo zarankundaga inkeramihigo na rudacika imena zikamirwa ngewe gusa yego data yarankundaga by'igitangaza yego nawe uri umwana ajyana mu misango ahantu hose ndibuka rwose ajya kubatizwa ko yabatijwe ari mukuru muri 60 yego yantwaraga ku bitugu tukava iwacu ahitwa ikiranga tujya imibirizi rwari urugendo rw'amasaha make yari abiri ugenda n'amaguru akantwara ku bitugu sinzabyibagirwa maze mbane ndangije amashuri abanza njya kwiga imibirizi mu seminari yego urumva ni ahantu nari nzi ahantu waruzi ahantu wajyagamo ku bitugu bya so nari meze neza cyane data rwose agenda yanezerewe cyane watsikira yatsikira uti mpore ariko cyane kandi ni ku bitugu umva waramuze ibyo ni ibintu ukurana ukajya njya mbyibuka rwose nkavuga nti byanyigishije ko umuntu wese udafite intege ko ngewe nzifite nanjye nzamushyira ku rutugu yego mbyize ndi umwana muto ntaramenye ubwenge ariko namara kumenya ubwenge nkumva ko umugufi nitujya kwambuka umugezi tuwugendamo amazi angera hano yego harabona twaraga ku bitugu nkamwambutsa nkagaruka ngatwara n'undi kubera burya biba byarakugiyemo utabizi ni bwa burere rero burya niyo mpamvu bavuga ngo kora ndebe iruta ukanumve niba dufite abana tujye tubaha ingero y'ibyo dukora babibone aho kubabwira ngo ntukagire ucya ntukagire ucya kandi wowe ubikora yego baravuga ngo uyu bahetse ababwiriza uwo mu mugongo siko bimeze ni nako bimeze rwose ngubwo uburere rero naho buturuka n'umuco naho uturuka umuco wo gutanga umuco wo kugira ibyo utanga n'umuco wo kubiharanira kandi ukabigira ibyo bintu rero byaheraga mu rugo noneho rero watangira ishuri umubyeyi wawe witwa so akiyegereza abarimu kuko ntiyabaga yarize kugira ngo bajye baza mu rugo nibahagusanga uriya akana gato kubera wa mwuga akora w'ubwarimu ntaburi icyo akwigisha aho mu rugo kandi yaje kwinywera inzoga
yego ariko akakwigisha ikintu urumva rero ubwo bushuti no kugira bene wabo babarimo nabyo ubwabyo bikongerera ubumenyi yego birumvikana nagiye natangiye kwiga natangiye kwiga muri mu mwaka wa mbere nzi igifaransa mu mwaka wa mbere wari uzi igifaransa nakigiye mu rugo abarimu barazaga n'abakuru banjye bakakidodobeka bakidodobeka nanjye nkagiterera hano wari umwana wa kangahe kuko abana wa munani erega ubu nari nkwiye kwitwa Nyaminani ubundi bakabuye kwitwa Nyaminani kuko abana bo muri iyo bafite bakuru babo cyane nk'abo nibo bajyaga gukura baramenye no gusoma kubera kubibonera kuri bakuru babo tutageraga ikiburamwaka se yego biriya bita irerero cyangwa itetero nta byari bihari yego ariko byaberaga mu rugo nyine ugakura ubizi reka tujye ku burere bw'umwana mu ishuri muri icyo gihe umwana udafite amashanyarazi iwabo mu rugo umwana udafite ikibaho iwabo mu rugo umwana uva ku ishuri akajya agasanga inyana ziramutegereje cyangwa si ihene ku bari badafite inka wenda umwana muri icyo gihe twaje kubonamo nk'ubu reka ngufate nk'urugero ngoboka umuntu ajya mu ndimi agasanguriye yajya mu mibare agasanguriye yajya muri za geometry agasanguriyo yajya mu butabire agasanguriyo yajya muri education cyangwa se mu burezi agasanguriyo yajya mu bukanishi ngoboka agasanguriyo yajya umva mwaratuyobeye ibi bintu byanyu aya mashuri yanyu yarateye ate cyangwa mwari muteye mute muri ibimanuka muri nawe undebere mu muziki nko mu muziki turaza kuhagera turi bunahatiturashimanye ibintu byanyu byari ibiki ko mutubura ibifata ariko mu buryo ifato rero urifatira ntabwo turi bibura bunigiro ariko ntigaruye ariko mu buryo buri pozitivu uko twigaga bya bindi nyine wavugaga ngo umuntu wese mukuru yumvaga uri umwana we yego naho izo ngeri zose rero zabaga ziri muri abo bakuru abazanaga amakamyo baje kugura ibitoki iwacu abagiraga gute bagiraga icyo bagusigira nk'umwana naho ngaho nyine ureba uruti se imodoka yakite bigenda bite iyo yanze kwaka se haba n'iki kiba cyapfuye uba urabibonye gutyo ntawe wabyize mu ishuri noneho wagera mu iseminari icyo bitaga imanite yego burya bakoraga umuntu ushobora hafi ya byose ibishoboka byose kandi bakakubwira mu gifaransa ngo nta murimo n'umwe usuzuguza uwukora aribyo mu gifaransa bitaga ngo aucun métier n'est déshonorant pour un gentleman iri umuntu wuzuye nta kintu na kimwe wakora ngo kigutere igisuzuguro cyangwa igisuzuguriro yego ntukagire ikintu na kimwe usuzugura niyo mpamvu batwishaga byose kandi byose ugashaka kubikora neza nibyo batwishijaga noneho gukora byose neza kandi vuba yego ni hahandi rero bakubwira ngo icy'imana yaduhaye gike kibaho ni igihe ariko ikintu duta cyane ni igihe nanone kandi ari cyo gito twahawe ariko bikaba bityo kugeza no ku masomo yihariye akazi ka gisirikare naho rero nyine usanga nabyo mufitemo notion none se nyine ko burya kiliziya gatolika niyo yazanye bya bindi mwita iyerarishi inzego no kubaha ugukuriye uwo ari we wese kabone niyo mwaba munganye ipeti ariko iyo ari mukuru afite imatrikire yaragutanze imatrikire uramwubaha umukubitira isariyuti niko biba bimeze kugira n'ikiliziya gatolika yabizanye yego urumva rero naho ngaho bihera niyo bakwigisha rero bavuga ngo niyo ryaba ari isomo rimwe mu cyumweru yego rikurikire nk'ukurikira umunani wigaga agatigisi mu nk'uwiga imibare
ukiga igifaransa nkuwiga ikiratini ukiga ikiratini nkuwiga icyongereza nta kuregeza ngo kani gatoya ngo ntacyo kantwara ngo ningatsindwa ngo ntacyo nzaba wagomba kubitsinda byose umenye aba bagabo no kumenya gushushanya nabyo twarabyiga n'umuziki tukawiga nyine tukawiga ku buryo uwiga koko ukamenya gukora muhundwa nota ukamenya kuyandika ukamenya gushyira urufunguzo niba ari urwa solo niba ari urwa fa harya hasi byose ukabyiga neza cyane mu kizami ukabibazwa nk'uko ubazwa imibare turakuvuga ngo iki ni igitangaza kubera biriya bita uburere mboneragihugu twabyigaga kukwiga imibare ninde uyobora igihugu ukamuzi akomoka he ukaba ubizi yabigezeho ate ukaba ubizi abamufasha n'ibandi ba minisitiri bose ukaba ubazi ese abashiri mu nteko ishinga amategeko n'ibandi ukaba ubazi cyane ubwo burere mboneragihugu bakanakubwira bati wowe ubaye nk'uriya wakora iki ibyo twabikoreka mu kizami ugatangirira hasi uteganya icyo wakora yego ariko reka duhera aho ngaho nk'abafunika iki gice cya mbere wakoze imirimo myinshi harimo kuba mwarimu noneho uranatambuka ugera no mu buyobozi butegura ibyigishwa muri minisiteri y'uburezi ibyo byose ubyoga murabibona ni ikihe kibazo dushobora kuba dufite muri iki gihe mu burezi aho usanga umwana no gukurikira ayo masomo abiri noneho hakabaho hariho n'ubundi bukungu bw'uko buri somo rifite umwarimu waryo ariko ukabona biranga birajegajega ni ikihe kibazo kirimo ni bwa burere bwo hasi bubura bwunganira ubwo bwo hejuru nibyo bihe tugezemo ikibazo kiri hehe hari ibintu burya ibibazo ntibibura ariko rimwe na rimwe nitwe tubirema ku bwacu tukaba ikibazo witegereze neza urebe mu bihe turimo hari ikintu kitwa gushabika ni ijambo rishya numvise ubushabitsi gukubara ibintu nk'ibyo ugasanga biriya bazanye by'icyongereza byitwa ngo quality time kugenera umwana igihe mukicarana niyo mwaganira gusa biracyabaho nabwira ko twe njyewe ne iso yarakugendanaga mukagenda kubwira icyo akora cyose ukamurebera hari ikintu yibukije ubwo turaza no gukora ku muco hari ikintu yibukije ibintu byinshi nabyigaga iyo data twabaga urabona guca imisanzu tuzitira urugo ibi amagambo menshi akomeye nayumviraga aho ngaho uko muzitira uko ukanyaga dore uko akanyaga komeza umutsi ese uwo mutsi wawe urabona uzamara iki igira uki hambira ubifate ariko kuki uri ntikebera ubwe ibi amagambo menshi n'ubu yayigiraga yego noneho rero naho narimbuye nyine ikibazo kibaho burya mwarimu ni mwarimu yego uwa kera burya mwarimu ntabwo ari ikinyarwanda ni igiswahili mwenyerimu umunyabwenge ehe robetre tensava turandiye jintelefepadiya umwarimu wa kera rero yabaga niwe wigishaga umwana ibintu byose ari wenyine yabyigaga ate yigaga mu ishuri ryo kuzaba umwarimu akiga ibintu byose azabyigisha abarimu b'ubu rero sinzi niba bose barize ubwarimu yego icyo nacyo ni ikindi kibazo noneho ugasanga n'umwana aho umwana aravunika kubera uburyo iyo wumva abantu benshi ntabwo ari kimwe no kumva umuntu umwe kuko umuntu umwe aba afite bwa bugeni nk'uko atanga ibintu
no kukumenyereka no kukumenya akamenya aho nengeka wasangaga kuzi nkuwa kwibyari yego suko ruda kuri yari cyateye ubwana bwose akababuze yego akanabusubura mungu iwabo aho gaho rero ako kiracyaboneka se sibyo no bijya gupfa byose bigapfira mu rugo aho umwana ataha aho ho nakaga arataha ngo muricaranye uramukoresha icyo bita umukoro wabundi atahana mu rugo gusa ntabwo bihagije uzabaze n'uwo nigishije wese uburyo isomo rimara iminota 50 nge nigishaga iminota 40 iyindi minota 10 nkaganira n'abanyeshuri 10 yonyine nkaba namubaza nti ibintu nkwigishije bizakumarira tukajya impaka yego ibyo bintu ntibikibaho aho ngaho niho ruzingere usigaye rero noneho urebe n'ibyo dukora byose muri iki gihe uwunyumva wese ambabarije kandi asubize agatima impembero abitekerezeho twese tumeze nk'abacancuro guca inshuro ntabwo ari ukujya ku rugamba urwanira igihugu kitari cyawe ni ibintu byose ukora ubishakamo inyungu z'amafaranga burya bituma mu mutima ntabwo urimo n'uwo ubikorera ntabwo umwiha wese uramuha ikikuzanira amafaranga n'icyo ubundi ukigendera ubu ngubu utekereze byose rero turagenda tukabirebera mu bindi bintu ntazi niturebe hasi aho twicaye umuntu urabwira umuntu nyobora kwa kanaka turampa ngaha hari n'igihe akuyobora ibyo si ishyano twagushije akavuga ati none se si iki uko kuyobora umuntu ukishyuza ibyo byo birapfira he birapfira mu muryango birapfira bwa burere no gutabarana kera n'igihe bakubwira ngo umuturanyi ni umuzimyamuriro ni ukuvuga ko umuvandimwe wawe igihe azakugereraho niba inzu yawe irimo ishya umuturanyi azaba yagufashije kuyizimya ubu ngubu ahagarara nk'ariya akareba uko ishya cyangwa bakakuniga yumva ntavuge tugaruke mu muco w'ikinyarwanda tubeho nk'abanyarwanda urabona byashoboka kongera kuba erega ntarirarenga yego ntarirarenga ndakurahiye n'ubu bushabitsi n'ubu bukomisiyoneri reka nkubwize ukuri burya unavuze ngo umwe ruturutse bukuru yego bucya bakwiriye hose yego bibaye ngombwa ko reka mbivuge nshize amanga bibaye ngombwa ko tugaruka ku muco none abatuyobora bose guhera hasi akavuga ati niba ari umutwara sibo ako mu isibo ryanjye tutabarane ntihakagire umuntu urya mugenzi we yaburaye yego kandi hari abarya bakabimena kandi hari abaraye ubusa mu isibo rye akababwira ati iryo ni ryo hame nta bindi bintu byinshi duturanye tutaziranye tugombe tumenyane yego abaturanyi burya nibo bavandimwe ariko mu mikurire yawe wigeze usanga itorero ntaryo nasanze ntaryo wasanze itorero ryari ry'intore zihamiriza ku mutware nkaba nari mfitemo rero baramu ba data aribo bita ba marume nkageramo barumuna ba data aribo bita ba data wacu nkajyamo n'abakuru banjye ari intore ntibigeze ugeramo wowe gusura byo barantuzaga cyangwa baranyigishaga reka mbivuge nka mpyisi baranyigishaga haba mu rugo bataramye haba gutyo ariko kubera ko njye nahitiye mu ishuri niyo mpamvu ntagiye mu itorero igitaramo cyo mu rugo cyo cyari kiri iyo yasekane wikivuga kuko buriya urankumbuza nubwo nari umwana bwose ariko bampaga n'ibyivugo yego barataramaga iwacu twarataramaga umunsi ku wundi
kandi ntibitubuze kujya mu mirimo mu gitondo natwe ntibitubuze kujya ku ishuri mu gitondo kuko abantu twageraga hari amasaha yageraga bakatubwira ngo kuryama ikagonda abagabo kuryama kuryama njari wanzigwa kubitwa kandi kakanyafu kavuye ngo ni uburenganzira wambwiye ngo umubyeyi wakwibarutse yarabyangaga burya hari ikintu tujya twibagirwa barakubwira ngo uburenganzira bwawe bugarukira aho ubundi butangirira akanyafu urakemera cyenda kemera ye ikibi ni akabando ikibi ni akabando ikibi ni akabando kuko kavuna igufwa yego ariko akanyafu karagucyamura karagucyamura mpe ubona gatinye kubera ukuntu karyana kariya kayibura agasani ku kabuno ukavuga uti aha kugira ngo gakubitswe ikinda kiretse yego ibyo byari ngombwa yego mu dusoza iki gice cya mbere cy'ubuzima mu bihe byanyu muri abasore murabona turi mu bihe politike navuga kwishyushye kwiyamamaza kw'abakandida ibintu byabagaho mu gihe cyanyu ntabwo nabibonye cyane kuko ibi byo kugira ngo ngo imyaka ingahe ya manda ntabyo nabonye cyane kwiyamamaza ukabona ibintu kwiyamamaza byuba byabaga bishyushye koko se bariyamamazaga pe kwiyamamaza icyo gihe hakoreshwaga iki yewe bari bafite bafataga ibiti byo ku muhanda bagasigaho ishwagara ukamenya ko ubwo ngubwo aho hantu hari bubera ikintu hakererana n'amadarapo bagashyiraho ahantu hose ukabona ko ibintu nyine n'abaturage bo bakajya mu cyitwa inama wiyamamaza akababwira reka tujye ku byerekeranye na n'ibyo bita amakonfuri cyangwa se amagomerane cyangwa se kurebana nabi kuba uriho muri ibi bihugu akenshi byo mu biyaga bigari ugasanga nka Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo irarebana nabi n'u Rwanda urabyumvise ugasanga turarebana nabi n'u Burundi urabyumvise ugasanga mu Bugande birimo kugenda bihosha ariko hari igihe bigira bitya bwacyo ukumva byazamutse muri icyo gihe muri iyo myaka yanyu ubwo ni nko muri za 70 yego byari biriho byabagaho bigafata intera nk'izi oya yego rwose ntagiye no muri byinshi ntabyabagaho rwose kuko buriya hari ibintu bigira intango mbi kubera ikintu cyabaye ko urabona nko muri Congo kuva interahamwe za kwinjirayo niho ibintu byatangiriye kuba bibi mu bantu bose bavuga ko iyi ariyo mpamvu rwose kuko sinzi icyo bagiye bigije ntukimbaze ariko urabona kuva bagerayo urabona umukongomani yabaga yibereye mu micezo ndomboro yasoro ibindi ntumugore akambara ipantaro ye mu gatuza yego agaciza yego bari abantu rwose bibereyeho gutyo natwe twambukagayo tukiri n'abana batoya hari Bukavu kuri wacu ni cyangwa kugira ngo urabizi tukambukayo mu muhanda amaduka byabaga ari za vitrine donc hari buri ibirahuri gusa noneho harimo za tourne disque bagashyira nk'imiziki ku buryo n'ingendo yawe mu muhanda ukeza yagiceze babyitaza za gramophone nizo tourne disque tukagenda duceza mu muhanda imyidagaduro yanyu wa mugana icyo gihe yari imeze ite nk'urubyiruko uceza byari biriho uceza byariho kubyina kinyarwanda twarabyigaga ukiga kubyina yego imbyino z'ikinyarwanda ubu nta kibazo ufitanye nazo yo washyiraho yuzi n'intwatwa rwose none se ikondera byavuzwaga n'abatwa si byo se icyo gihe n'abantu bakomeye n'abana b'abantu bakomeye ngo babanaga n'abana b'abatwa none ntibabigishaga kuririmba ngo barabimbwiye ba sentore barabimbwiye bati
bati wivuga bati bati ntabwo twigeze turerwa dutyo tutari kumwe n'abatwa bo tikarikarikari nibo twasangiraga iwacu twa mukomere wa mu shaka kumukosereza saka gukubita mu kabyara ibyo bintu ari ku burere bwo burya rero nkusetse abatwa abantu bakekaga ko bana navugaga mu mvugo y'ikinyarwanda ngo ubwenge twa yego umuntu agakeka ko ari ubugoryi kandi nyamara ngo bwari ubwenge umutwe yakubwiraga ikintu ushatse ukabanza ukagishyira mu bwonko mu nyura bwenge ukazacyumva yarigendeye ni naho kare ugeze umbwira uti si byiza gucecekesha ugiye kuvuga si byiza kuko ntuzi icyo agiye kukubwira ubizi muri iki atobore ibyo bita gutobora mu gihe atobora avuye naho ubundi ntuzamenya icyahaze wowe guhambira mu musaya w'inyonyoro nibyo rero nyine burya hari ibintu abatwa yakubwiraga ijambo akarivuga nk'uwitambukira cyane ariko waza kuritekerezaho ukumva yakwinjiriye neza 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 yakuzonze kandi utabizi kandi akabivuga nyine bya bindi byabo yikinira yego cyangwa se no mu mbyino zabo niho rero havuye ya mvugo y'abanyarwanda ngo ukuri gushirira mu biganiro kugira amahoro yewe nuko